gira amahoro. Iyi ni inkuru yiswe uzasiga nkuru cy'imisozi yavanye mu bitabo binyuranye nka Who Will Cry When You Die cyangwa n'induzarezwa no gupfa kwawe cya Robin Sharma, The Four Arguments cyangwa amahame ane cya Louis Miguel, Power of Character in Leadership cyangwa ububasha bw'imyitwarire mu buyobozi cya Dr. Miles Monroe, ndetse n'icyitwa Purpose Driven Life cyangwa ubuzima afite intego cya Rick Warren, n'imbuga zinyuranye nka Psychology Today, Science Wizards n'izindi. Iki kikaba ari igice cya gatatu tugiye kuganiraho nyuma y'ibyifuzo by'abaryohewe n'igice cya kabiri cyaheraga ku ngingo ya 6 kugeza ku ya 10, kikavuga ku bintu 5 wakora bikazatuma ugira ibigo byiza. Bakadusaba ko tubakora iki gice cya gatatu kiri buhere ku ngingo ya 11 kugeza ku ya 15, ndetse hakazakurikiraho n'ibindi bice. Iyo tugiye kubana nitwa Shumbusho Jean Damascene. Ikintu cya 11 cyazagufasha kubana neza n'abandi kandi kigatuma usiga ibigo byiza kiragira kiti gira umuco wo kwivugisha. Mu gitabo As a Man Thinketh cyangwa nk'uko umuntu atekereza cya James Allen, hasobanura ukuntu ubwonko bw'umuntu bufite ubushobozi karundura mu gukurura ibigomba kubaho hakoresheje icyo twakwita ubwenge ntagenzurwa, ibizwi mu cyongereza nka subconscious mind. Nanone mu gitabo The Secret cyangwa ibanga cya Bill Mronda havuga ukuntu ijambo risohoka mu kanwa kacu rigira imbaraga zo kurema. Dore uko bimeze: harabanza hakabaho igitekerezo, bikava mu ntekerezo hakabaho ijambo, bikava mu ijambo bigahinduka igikorwa, thought, word, action. Haranditswe ngo mbere na mbere hari ijambo, kandi iryo jambo ryari Imana, kandi nta na kimwe kitaremwe naryo. Bibiliya yera, Yohana igice cya 1 umurongo wa 1. Ibi bigaragarira muri Bibiliya igitabo cy'itangiriro ahasobanura ibyiremwa, kuko havuga ngo Imana ikoresha ijambo ryayo, iravuga iti habeho, nuko bibaho koko. Ibi bitugaragariza neza agaciro k'ijambo twiyaturiraho twebwe ubwacu ndetse n'ibyo tuvuga ku bandi. Uko byagenda kose nta jambo rigenda ubusa. Muri Bibiliya Yesaya igice cya 55 umurongo wa 11, Imana yaravuze iti uko niko ijambo ryanjye ritazagaruka ubusa, ntirizagaruka ritagize icyo rikora, rizasohoza umugambi wanjye, rizagera ku ntego yanjye. Uko niko nawe nanjye amagambo yacu atazaba imfabusa na gato. Mu gihe uryamye, mu gihe ubyutse, mu gihe uri mu nzira, mu gihe uri mu kazi, mu gihe wiyumvira, jya wivugisha wibwira amagambo y'icyo wifuza kugira, n'icyo wifuza kuba cyo cyangwa icyo wifuza gushobora. Ijambo rirarema, nta na kimwe kiriho kitabanje kuba ijambo, cyari cyabanje kuba igitekerezo. Ijambo wibwira cyangwa ubwira abandi ntirikaboneke n'igicumuro, kuko tubisanga mu gitabo The Four Arguments cyangwa amahame ane cya Louis Miguel, aho ihame rya mbere rivuga ngo be impeccable with your word, cyangwa ngo uzarinde ijambo ryawe ko rizamo igicumuro. Kabiri cyazagufasha kubana neza n'abandi kandi kigatuma usiga ibigo byiza kiragira kiti jya ntagahe kihariye ko kwitekerezaho. Umuhanga Mark Twain yaravuze ati ubuzima bwanjye nahuye n'ibibazo by'umutu nahoraga nibazaho, ariko ikibazo cyari gikaze kuruta ibindi nuko muri ibyo nibazagaho nta na kimwe cyambayeho. Guhora mu ntekerezo zo kwibaza, gushidikanya cyangwa gusesengura cyane bishobora kukubuza uburyohe bw'ubuzima urimo muri ako kanya. Uko baza ku bintu cyane niko witesha igihe cyo gutekereza ahazaza ndetse n'izindi nshingano zikureba. Buri munsi gifata akanya gahagije ko kwitekerezaho, wenda nk'iminota 30 ukibyuka, ubundi wemeze inzogera cyangwa icyo twakwita nka alarm iri bukwibutse ko igihe cyo kwitekerezaho kirangiye. Muri icyo gihe wakwita ku bibazo witeye ubwawe, ibyo watewe n'isi ubwawe utabishatse, ndetse n'ingaruka byakugizeho, ukemera kwicira urubanza rutabera, warangiza ukiha imbabazi, ubundi ukabisigaho ubuzima bugakomeza. Ukirangiza kwitekerezaho wakora ibintu byiza bikwibagiza ka gahinda watewe no kwitekerezaho, nko gusoma igitabo kigufasha, gusura cyangwa guhamagara inshuti magara wo mu muryango se, kujya aho abandi bareba filime cyangwa se imikino ukunda, ndetse n'ibindi bikuruhura mu mutwe. Hari ubwo ubamaze kwitekerezaho ukumva kandi gatekerezo ugomba gutekereza cyane karaje. Icyo gihe iyo agatekerezo ko gutekerezaho kakuje mu mutwe kandi ukabona ukwiye kugatekerezaho koko, ugomba kukandika ahantu. Nuko muri ka gahe wiyemeje kuzajya witekerezaho, ukazana ka gatekerezo kari kakuje mu mutwe ukagatekerezaho nyine muri icyo gihe cyako. Yesu Kristo wa Nazareti yaravuze ati ntukiganire muhangayikishwa n'iby'ejo, kuko buri munsi ugira umuruho wawo. Bibiliya yera, Matayo igice cya 6 umurongo wa 24.
13 cyazagufasha kubana neza n'abandi kandi kigatuma usiga ibigwi byiza kiragira kiti jya wigira ku bana. Mu gitabo Of Thee I Sing A Letter to My Girls cyangwa ibaruwa nandikiye abakobwa banjye cya Barack Obama hatugaragariza ishusho y'uburyo abana ari abarimu beza b'abakuru nko mu bugiraneza, ubuvandimwe, ubuvumbuzi, ubuhanga bwo gukora iby'ubugeni butandukanye ndetse no gutanga imbabazi. Nanone mu gitabo You Can Heal Yourself cyangwa wakwikiza cya Louise Hay hatubwira ko abana bato baza mu buzima bwacu baje kugira amasomo akomeye batwigisha kuko baza mu gihe kidasa nk'icyo twajemo, bo bakaza bafite byinshi birenze ibyo twavukanye. Mu gihe duta umwanya tubigisha kwifata, kwambara neza, kwigengesera n'ibindi, bo baba bari kutwigisha amasomo akomeye yo kutarobanura ku butoni hashingiwe ku ruhu, uburebure, akarere, amashuri, ubukungu, imyemerere y'amadini n'ibindi. Yesu Kristo muri Bibiliya yaravuze ati, ndababwiza ukuri ko nimudahinduka ngo mumere nk'abana bato mutazinjira mu bwami bwo mu ijuru. Turi mu bihe aho abana ari bo bazobereye mu by'ikoranabuhanga, mu buzima, ingendo, serivisi n'ibindi. Udushya turavuka umunsi ku munsi. Imashini zisimbura ubwenge bwa muntu ziri gukorwa, icyo twakwita nka artificial intelligence. Ibyo byose bigakorwa n'abana bato kuko haranditswe ngo kandi umwana muto niwe uzabiyobora. Bibiliya yera igitabo cy'umuhanuzi Yesaya igice cya 11 umurongo wa 6. Umuhanzi Ngarambe François Xavier yararirimbye ati, umwana n'umutware mumutege amatwi amaso n'umutima abafitiye ubutumwa buhanitse. Ikintu cya 14 cyazagufasha kubana neza n'abandi kandi kigatuma usiga ibigwi byiza kiragira kiti, ibuka ko ubuhanga 99% buharanirwa. Umuhanga Thomas Edison wavumbuye amatara ya ampure azwiho ijambo rivuga ngo genius is 1% inspiration and 99% perspiration. Bigenekerejwe mu Kinyarwanda ni nko kuvuga ngo ubwenge ni 1% yo kuvumbura igitekerezo, ariko bikagusaba umuhate wo gukora cyane ku rwego rwa 99% kugira ngo ugere ku musaruro wa cya gitekerezo. Hari ijambo rya Jack Ma washinze Alibaba rivuga ngo applied jobs of 30 times got rejected. I went for a police. Nasabye akazi inshuro 30 zose banyangira. Ninjiye mu gipolisi bambwira ko ntabishobora. Hari n'igihe cyaje kugera iduka ry'ibiryo rya KFC riza mu Bushinwa risaba abakozi 23 dusaba akazi turi 24. Abari njyenyine n'ubura akazi. Ariko ubu ni ngiyoboye Alibaba ndetse ndi umwe mu bahirwe ba mbere ku isi. Elon Musk nyiri Twitter cyangwa ikimaze kumenyerwa nka X akaba yaranashinze SpaceX ikora ibyogajuru, akashinga Tesla ikora ibinyabiziga bikoresha ingufu z'amashanyarazi, agashinga OpenAI cyangwa Open Artificial Intelligence ikora amarobo n'izindi kampani zinyuranye. Hari uburyo bwinshi bwo gutsindwa kuruta gutsinda. Ingero nabahanye z'ibyogajuru byagiye byoherezwa mu isanzure bigashya bitarenze umutaro. Byanyigishije ko ushobora guhomba inshuro 1000 bigakunda inshuro imwe gusa. Iyo ukoze iyo bwabaga hanyuma ugatsindwa ntibikagutera ibibazo, ni ibisanzwe. Uhakura amasomo ku buryo ubutaha ubikora neza ndetse byakwanga ugakora ibindi ubona byakunda. Nanone umuherwe Mark Zuckerberg nyiri urubuga rwa Facebook, Instagram, Meta, WhatsApp n'izindi ati, Rowling umwanditsi imishinga yose bayanze inshuro 12 mbere yuko asohora igitabo cye cyitwa Harry Potter. Na Beyonce umuhanzi yakomeje kuba umuhanzi utazwi mu ndirimbo zirenga 100 mbere yuko asohora Halo yakunzwe cyane ikanatuma n'izindi zazibanjirije zikundwa. Intsinzi zaza ari uko ukoze cyane utitaye ku bihombo wagira. Ikintu cya 15 ari nacyo dusoreza uyu munsi cyazagufasha kubana neza n'abandi kandi kigatuma usiga ibigwi byiza kiragira kiti, ita ku rusengero rwawe. Muri Bibiliya mu gitabo cya mbere cy'Abakorinto
igice cya 6 umurongo wa 19 kugera kwa 20 haranditswe ngo mbese nimuzi yuko imibiri yanyu ari insengero z'umwuka wera nuko rero mutume imibiri yanyu ihimbaza Imana. hari ijambo ry'ikilatini rivuga ngo mens sana in corpore sano, risobanurwa ngo roho nzima itura mu mubiri muzima. Niba dushaka kuzasigirwa ibyiza tugomba kwita ku mibiri yacu nk'ikintu cyera cyane kuruta uko twita ku nsengero zisanzwe zubakishijwe amatafari. Nk'urugero, gukora imyitozo ngororamubiri ihoraho bizatuma udasaza imburagihe, bituma utekereza neza kandi binongerera ubushobozi ubwonko bwo kurema udushya. Ubushakashatsi bwakorewe ku banyeshuri 18 bo muri kaminuza ya Harvard bwagaragaje ko buri saha umuntu amara akora imyitozo ngororamubiri bimwongerera amasaha 3 ku myaka yari kuzaramba adakora imyitozo ngororamubiri. Iyo udatakaje umwanya ukora imyitozo ngororamubiri ubutakaza ujya kureba muganga. Muri iki gice cya 3 uzasiga nkuru cy'umusozi. Igice cya 3 twavuze ku ngingo 5 zera ku ngingo ya 11 kugera ku ngingo ya 15 bivugwa mu gitabo Who Will Cry When You Die cyangwa Ninde Uzarezwa no Gupfa Kwawe cya Robin Sharma, hamwe n'ibindi bitabo binyuranye nk'uko twagiye tubisobanura. Reka tubicemo mu buryo bwihuse. Ikintu cya 11 cyagiraga kiti gira umuco wo kwivugisha. Ugomba kumenya ko ijambo ari ryo ryaremye byose. Ujye witondera ijambo wibwira cyangwa ubwira abandi kuko rirema icyo ritumye. Ntirisaza kandi ntirigendera ubusa. Amagambo uvuga aba atemba ubuki ku buryo uzajya yumva azajya yumva ari amagambo y'umunyabwenge. Icya 12 cyagiraga kiti jya agahe kihariye ko kwitekerezaho. Nta mwanya munini ukwiye gutakaza wibaza ku by'ejo hashize cyangwa hazaza. Rema agahe gahoraho wageneye kwitekerezaho ukita ko kwitekerezaho nyine. Wishyirireho inzogera kwibutsa kako gahe karangiye ubundi ukomeza ubuzima. Iyo wiziritse ku bibazo uhorana nabyo. Icya 13 cyagiraga kiti jya wigira ku bana. Nta mwana ugira inzika ahubwo ababarira vuba. Nta mwana uronda ibara ry'uruhu, urwego rw'amashuri, akarere, ubukungu cyangwa ibindi. Yumva ko twese turumwe, uko niko nawe wari ukwiye kumera. Nta mwana ugira ubugugu, ntiyica, ntabeshya, ntasambana, nta mutungo yituwe agira. Ayo yose ni amasomo akomeye umwana yakwigisha ukayakurikiza bikazatuma usiga inkuru nziza imusozi. Icya 14 cyagiraga kiti ibuka ko ubuhanga 99% buharanirwa. Ntugacike intege ubonye ko utangiye ibyawe hanyuma nibikundwe nk'abo usanze ku isoko. Izibika zose zari amagi. Iga gukomeza kugerageza nibyanga wikomera amashyi kuko uzaba wize ko hari uburyo bwinshi wakoramo ibintu byawe ntibikunde. Bikwigishe kwirinda amakosa no mu kindi gihe kizaza. Thomas Edison wakoze itara rya ampure yabigerageje inshuro 999 byose byanga. Ku nshuro 1000 nibwo byakunze. Umuyede we ubwo bari bari mu nzu yo kumurikamo ku nshuro 1000 ibimaze gukunda yaramubwiye ati Thomas Edison twabaye abaswa kuko twagerageje inshuro 999 zose twibyica. Thomas Edison amubwiye ati ntabwo twabaye abaswa ahubwo twavumbuye ko hari uburyo 999 ushobora gukoramo itara rya ampure ntibukore. Ubutaha ntabwo tuzongera gukora ayo makosa. Bishatse kuvuga ngo gutsindwa ntabwo ari ugutsindwa ahubwo gutsindwa n'iyindi ntambwe ikongerera ubumenyi buhagije buzakugeza ku ntsinzi wifuza. Icya 15 ari nacyo cya nyuma cy'uyu munsi kiragira kiti ita ku rusengero rwawe. Roho nzima itura mu mubiri muzima. Umubiri wawe n'urusengero rwera, igakurufumbira, kurwuhira, kurubagarira ndetse no kurusukura igihe kinini gishoboka kuruta uko wasukura urwubakishije amatafari. Ntukemere ko hari ibihumanya nk'inzoga, itabi, ubusambanyi n'ibindi bisa nkabyo birwinjiramo. Naho ubutaha mu zindi nkuru. Mwakoze kubana nanjye. Nitwa Shumbusho Jean Damascene. Ibindi bice nakagaruka.